Abasore n'abagabo mwegere hino tuganire, mwegere hino tuganire, iki kiganiro ahanini ni mwebwe kireba. Muri iyi video ngiye kubabwira imyitwarire eshatu ituma umugabo cyangwa se umusore agaragara nk'utubashwe cyangwa se nk'udafite agaciro, uri cheap. Buriya umugabo cyangwa umusore kugira ngo abantu bamubone nk'aho ari cheap cyangwa se aciriritse, ahanini uruhare hafi ya rwose niwe ruba ruriho. Muri iyi video rero ngiye kukwereka amakosa atatu cyangwa se imyitwarire eshatu itari myiza ituma ugaragara nk'uciriritse cyangwa se ugaragara nk'aho udafite agaciro, n'uburyo ushobora gukovakaminga cyangwa se gutsinda iyo myitwarire mibi eshatu itari myiza kugira ngo ubashe nawe kugaragara nk'umuntu ufite agaciro kandi nk'umuntu wubashwe. Abagabo benshi ntabwo bajya bamenya neza uko bari gukora ibi bintu bitatu ngiye kubabwira, ariko ibi bintu bitatu nubwo bisa naho byoroheje, buriya nibyo bintu bya mbere byica icyubahiro cyawe, ikindi kandi bigatuma abantu bagenda bagucikaho kuko bagenda bagutakariza icyizere, batakubaha, bigatuma abantu bazima bakugirira umumaro bagenda bagucikaho. Buriya umugabo ikintu gihari, ntabwo ashobora gutakaza agaciro ke mu ijoro rimwe, ariko umugabo buriya agenda atakaza agaciro bitewe n'abantu bari kumwe batuma agaragara cyangwa se yiyumva nk'aho adatekanye, ikindi batuma yumva yuko nyine agomba guhora bakeneye, ikindi kandi batuma yumva nyine yahora ari controlled, bahora bamukontroye, nyine bamukoresha nyine ibyo bashatse. Nuramuka rero wandastandinze cyangwa se wumvishe aya makosa atatu, ntabwo uzongera kwisanga muri ako gatebo cyangwa se ntabwo uzongera kwisanga muri ubwo buryo. Nanone reka dutangire n'ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere nicyo twita kwirukanka ku mugore cyangwa se ku mukobwa utaguha agaciro cyangwa se utakwitayeho cyangwa se utagusubiza. Urugero hano ni nka kwa kundi ugasanga umuntu, umukobwa wenda urugero uramukunda, uri interested kuri we, ariko ugasanga uramwandikira ntagusubize cyangwa se akagusubiza udutext turi aho ngaho, ugasanga okay, it's okay, yes, ibintu nk'ibyo nyine text nyine, ugasanga aguhereza replies cyangwa se agusubiza ibintu ubona yuko nyine atakwitayeho. Mu gihe rero ari kuguhereza message nk'izo ngizo, ako kanya hita cancelinga plans zose wari umufiteho, hita uhagarika plan zose wari umufiteho, ubundi utangire kwigaragaza nk'aho utari interested kuri we, utangire umwereke yuko ntacyo avuze, nyine utari interested kuri we, udashishikajwe nawe. Ikindi ugasanga nk'ubu urugero buri iryo kosa ryo gucesinga cyangwa se kwirukanka ku mugore ariko utakwitayeho, ahenshi usanga umugabo ugasanga bitewe nuko yumva ari interested kuri we cyane, ugasanga atangiye kumubwira, ugasanga akomeje kumwandikira, ari kumuhamagara, amwinginga ngo kugira ngo agire ute, amuhe attention cyangwa se amwumve, amwiteho. Buri icyo kintu rero gituma umuntu asuzugurwa, bituma umuntu asuzugurwa. Ibyo bintu nta kindi bizana, ni ugusuzugurwa. Rero kugira ngo iki kintu cyovakaminge nk'uko nabivuze haraguru, ni uko ugomba kugira ute, gukansoringa plan zose wari umufiteho, ubundi ugatangira kumera nk'aho utari interested, ikindi kandi ukongera confidence yawe. Buriya umugabo iyo yatakaje ikintu cyitwa confidence, ako kanya biba byamurangiranye, niho handi atangira kugaragara nk'uciriritse, atubashwe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero iki kintu cya mbere mukiteho cyane nk'abagabo ndetse n'abasore kugira ngo mubashe gukurura attention, ikindi kandi mubashe kubaho. Ikintu cya kabiri rero turaza kubona ko nuko ari kwa kundi ugasanga umugabo yemera ikintu cyose bamubwiye kugira ngo akundwe, ugasanga umukobwa ikintu cyose akubwiye yego, ngo yes you are right, yego uri mukuri, yego nta ribi, ibyo ushaka byose nta kibazo. Ugasanga nyine buri kintu cyose umukobwa akubwiye uracyemera, nta hesitation cyangwa se nta kuzuyaza, mbese nta gitekerezo na kimwe ushizeho, nta no ishobora kukuvamo bitewe nuko umeze nkaho wabaye crazy cyangwa se wabaye crush kuri we.
rero ibyo bintu buriya ntabwo biba ari sawa ku muntu w'umugabo. Abagabo benshi babikora bumva ko ari ukugira ngo bakundwe, ariko buriya ntabwo ibyo bintu bishobora gutuma ukundwa, ahubwo bituma utakarizwa icyubahiro wari ufite. Umugabo udafite backbone ahita atangira kugira ute? Kubura. Kutagira backbone nyine ni kwa kundi wumva yuko udashobora kugira nta rutangizo ufite, mbese muri make ntabwo ushobora buri gitekerezo cyose cyishura cyakira, buri kintu cyose bakubwiye uracyumva ukacyemera, ntabwo ushobora gushiramo inyurabwenge cyashiramo igitekerezo cyawe ngo ube wahakana icyo kintu bakubwiye. Icyo gihe rero umugore ntabwo akubaha kubera yuko umwumva buri kintu, ahubwo atangira kumva yuko nta respect akugomba, nta kintu nyine atangira kumva yuko atagomba kukubaha. Ntabwo bivuze yuko udagomba kumwumva, ariko nyine nawe ugomba kugira ute? Igitekerezo, ugomba kugira ibitekerezo ku kintu akubwiye. Abagore cyangwa se abakobwa bubaha abagabo bafite ibitekerezo, bafite boundaries, bafite limitation cyangwa se bafite urukuta bashizeho, bafite nyine ubwo nabyita ngukira, nyine bafite ikintu nyine bashizeho nk'imbago bashinze ku buryo umuntu uwo ari we wese atagomba kugira ute? Kuzirenga. Ugomba gusetinga ibintu ukunda n'ibyo wanga ku buryo nyine umugore aba agomba kuba abizi. Ikindi kandi abagore bagakunda umugabo ufite ikintu twita standard cyangwa se ufite urwego ariho. Ntabwo bivuze ko umuntu wese uje akwinjirira wese umwakira uko aje. Ugomba kugira urukuta rugira ute? Ruhagarika abo bantu. Ikindi cya gatatu ni ikintu cyitwa gutakaza cyangwa se gusohora amafaranga kugira ngo wemeze umukobwa cyangwa se wemeze umugore. Buriya ntabwo ari byiza guspendinga amafaranga cyangwa se gusohora amafaranga kugira wemeze umukobwa. Ibyo bintu bituma gusuzugura. Buriya abagabo benshi cyangwa se abasore benshi babikora bazi ngo ni ukugira ngo abakobwa babubahe, kuko yamutakajeho amafaranga, yagize ute, yamwemeje n'ibiki. Ariko ibyo ngibyo nta kindi umukobwa abibonamo, abibona nk'aho uri umwirasi cyangwa se just nyine we ahita abifata nk'aho uri n'ikigoryi yagukuye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Buriya rero ntabwo ari byiza kugira ngo spending amafaranga kugira ngo wemeze umukobwa, ahubwo spendinga kugira ngo wubake umubano uri hagati yanyu. Ahangaha rero iyo ukora ibi bintu umukobwa atangira kubona yuko ushaka kugura urukundo, nyine ushaka kugura kugira ngo agukunde, ushaka kubigura, ushaka kugura attention kugira ngo nyine ngakumve ngo ushaka kubigura, cyangwa se gusesagura amafaranga mbere y'igihe, ugasanga nta hantu mwari mwagera, ntimuranahura, ni just kuba muvugana gutyo gusa, ugasanga utangiye guspendinga amafaranga bla bla bla, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero aho ngaho atangira kugusuzugura, biba bigaragara nk'aho ushaka nyine kumugura, wabifata nk'aho ushaka kumugura. Buriya abagabo bafite agaciro kanini ntabwo bimvestinga amafaranga mu rukundo, ahubwo icyo bakora bimvestinga effort, bimvestinga nyine imbaraga zabo, aho kugira ngo basesagure amafaranga. Hinduka umugabo uri respected, ba umugabo wubashwe, apana umugabo ufitiwe impuhwe. Ugasanga umugabo nyine ugasanga vraiment bagufitiye impuhwe aho kugira ngo bagire ute? Bakuba just ba umugabo wubashwe, apana umugabo ufitiwe impuhwe, apana umugabo umusore cyangwa se umugabo wa wundi umukobwa azareba akumva mugiriye impuhwe, just akamukunda bitewe n'uko amufitiye impuhwe. Rero umugabo rero respected, kandi ube umugabo ufite values, ufite indangagaciro. Ikindi ufite boundaries, ufite imbago ntarengwa. Ikindi ba umugabo kugira ibyo bintu bigereho nuko ugomba kuzamura confidence yawe, ikindi ukazamura discipline yawe, ikindi ukazamura urwego uriho. N'ibyo bintu rero bitatu nashaka kubagezaho muri iki kiganiro byagufasha uri umusore cyangwa se uri umugabo kugira ngo ubashe kuba respected, apana kuba cheap. Sawa, bye bye. Kanda like kuri iyi video kugira igere no ku bandi benshi. Ndabakunda cyane, bye.